Abanyarwanda bose muri imbwa, abanyarwanda mwese muri mihimbiri, abanyarwanda mwese muri ababono. Nimba wumva bo bavugira nawe uri imbwa mu bandi. Uhaza turagara two muri Tanganyika none uje kutuboga, uje kuduhagira, uje kuduturira imibi. Abanyarwanda bose muri imbwa, muri mihiri, umurimbiri ni wowe, umurimbiri ni bene wanyu bagakumutuma kuri karabasasu urakaza kabona mudirisha, uragahuta kabona muziko gahambirwa. Uragakuga n'umuroga kwambirwa. Wangegeraho kiyahuza amasewe kugira ngo twe nta muntu tujyaho gutukana. Mama ya Umunyarwanda yaravuze ngo ukunereye ntumunere agira ngo ntari nyugira. Bakanya mu muyaga urakahehesha amahanda. Hasoni none nguru umuhanzi uragahangiza abacuraguza urakarara mu muvure bacuramo imyando ugahamba. Hasoni ingegera buri bayitumbagije gije gutuka abanyarwanda niko sha nari ngiye gusoza umwaka natukanye ariko urakiri ugenda ukuruza kabona mu butayu bwakwirukarara mu masega mafuku wabyugukakirwa n'imihari gahambirwa. Ife nagira ngo nkubwize ukuri ko nta muntu wigeze avuga u Rwanda nabi cyangwa tuka abanyarwanda ngo bimuhire gashino kanyoko. So icyo nakubwira cyo rero utwo tugambo twose wivugisha ngira ngo urabizi uzabaze nabandi bose bakubwira bagerageje gukina ku banyarwanda uko byagiye bibagendekera. Umva rero nkubwire gituba cyanyoko shaka no kanya ko mwana nge ntago nagenda ntabikubwiye nuwagutumye wese ugende ubwire ngo Jesco izo wabipangu yampaye agashino kama nuko gidege ngora nta bintu byo gutinzamo right away mita nka guhereza uri gicucu sha umva nkubwizo kuri kireka nko wakonyereka ahantu uri nkagutereka amakamari mari mu karyo ubone nkagakubita kakagenda gashino